muhayikaze na none kuri Bansed Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye Dorothe Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwa natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kudu kwa like, abakora comments, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri n'inkunga ikomeye mwa muduhaye. Kandi inkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose, mubasha gusanyiza ibyigisho mubona byafasha, mubasha gukora comments, mukadu ibitekerezo, mubasha gukora like cyangwa se subscribe mubaye muri bashyacya. Reka turebere hamwe ibimenyetso birindwi byerekana ko umugore wawe atakigukunda. Umugore wawe ntagishaka no kuba mu buzima bwawe, ntakiryohe no kuba uri umugabo wiwe. Nibi bintu birindwi bagabo mubyiteho, kubera yuko hari igihe ureba umugore afimeze ukuntu ugakomeza ahubwo wongera imbaraga zo kumva none atanagushaka burundu. Ariko ibi bimenyetso nubibona, nakugira inama ngo utangire usubire hasi kuri zeru, ushaka ikintu cyatuma umugore wawe agaruka mu buryohe bwo kuba muri kumwe. Hari igihe abagabo birengagiza ibintu byinshi ku bagore, noneho abagore bakababura babareba, umugore mukabana rwose ubwo rugo atakirurimo, cyangwa se mo kimwe yaguca urwaho akakwiyenzaho kugira ngo umuhe imbaraga zo gusohoka muri urwo rugo mu gihe byari byaramunaniye. Rero nshuti mukundwa, nubona ibi bintu uko ari birindwi, menya ngo uyu mugore ntakigukunda, ntakigushaka mu buzima bwe. Witonde rero, kuko n'umugore wagukorera n'ishyano. Umugore kandi iyo umutima we uhagaze, ubuhagaze by'iteka, biba birangiye. Kugira ngo wongere gukoresha imbaraga, kugira ngo umugarure mu buntu kwa kundi mwatangiye, urumva nawe menya imbaraga bizagusaba. Nuko nawe uhinduka ukabundi kandi ukamuha impamvu yo kongera kukwizera. Naho ubundi ikizere umugore akigutakarije biragoye kongera kukigarura. N'umuhanga umwe yaravuze ngo ikizere ni nk'ikirahuri. Ikintu cya mbere rero, niwibona ukabona umugore nta kintu akikubwira, nabwo akikuganiriza utashye, ugasanga rwose ni wa mugore utuje ucecetse aho ngaho, menya ngo nta rukundo akigufitiye namba. Mbere wajya gutaka kwakira ukabona rwose arafata ibyuzanye akabikwakira akajya kubibika, urabona arakwambura makote niba uyafite cyangwa jaketi akayafata akayashyira mu bubiko, inkweto akazi gukuramo, ibyo byose nta na kimwe agikora. Rero no kujya gukaraba n'amazi akiguha, imyenda yawe nta kimenyi yiba, ibiryo rwose uriyarurira abishyira ku meza rwose yagupfuye agasoni, iyo rwose yabaye wa wundi none urenze no mu nkono ujya kwiyarurira. Uyu mudamu n'umudamu wakomerekejwe igihe kinini rwose umutima w'ugahena, akumva atakigushaka mu buzima bwe, ahubwo arimo gushaka impamvu yatuma umwirukana muri ubwo buzima bwe, none akagenda afite impamvu izatuma atagukumbura. Bagabo mugire ubwenge kandi muhumuke, ndimo ndabamenera akabanga. Ikintu cya kabiri, nagi gusaba imbabazi iyo akoze ikintu rwose kikubangamiye. Mbere yagapfuka amazi agusaba imbabazi, cyangwa akubwira ati mutware wanjye mugabo nkunda, na ya mazina mwitana rwose akaba atakiyakubwira. Iyo umubwiye ibintu wakoze rwose abasha no kukubwira ko akakubwira ati ndamaze, cyangwa se akakubwira ati wowe se ukora ibingana iki, wowe ibyo nkora bingana iki. Ntabwo gusaba imbabazi, niyo wamugira ute ntashobora kugusaba imbabazi. Uwo ni umugore ufite umutima wakonje kandi nta rukundo namba akigufitiye. Ikintu cya gatatu, ntakikubwira nabi noneho. Ni wa muntu noneho rwose wicecekeye aho ngaho, uramubaza ibintu ibyo ari byo byose agaceceka akakwihorera, mbese kagasuzuguro ka kandi kaba kihishe kakazamura, kandi mu kukuzamura kumunwa uko iminwa yigenza cyangwa se uko amaso ayagenza uhita ubona rwose agasuzuguro kajojoba. Rero uwo ni umugore utakigukunda na gahoro, amarangamutima ye warayishe warayarimbuye. Rero ni ngombwa yuko ufatira hafi kugira ngo wongere umusubize muri mudu nziza. Ikintu cya kane, nabwo agishaka amabanga y'urugo rwose ku mugaragaro. Nushobora no kumwinginga yewaga ntiwanamufata ku ngufu ngo bikunde. Uyu nguyu rwose yaraguzwe burundu, nta kintu na kimwe cyawe kimuryoheye na gitoya. Ijwi ryawe ntagishaka kuryumva,
rero iyo byo mabanga y'urugo umushotoye arasohoka akajya kuryama muri saro mu ntebe cyangwa mu cyumba cy'abashyitsi mwitondere ibi bintu kintu cya gatanu azakuvugisha gusa akubwira gusa iby'abana ibibazo by'abana amafaranga y'ishuri imyenda yabo bagurire ujye kubatembereza mbese ibintu bijyanye n'abana cyangwa se bikenewe mu rugo ibindi byose nta kintu ugomba kugira gute nta kintu ugomba kumubaza rero nshuti mukundwa nagira ngo rero ibingibi ni red flags mugomba kurebaho nyine umugore mukamusubiza muri mudu ikintu cya gatandatu ahora akugereranya n'abandi bagabo hahari no nuvuga yuko agusuzugura akakubwira ati mbese araceceka ariko yavuga ati se ubonye umeze nka kanaka yaba arabo mu muryango wawe yaba ari inshuti zawe agenda akujombera akugeranya nabo akwereka yuko utari umugabo ntiyakubwira ngo uri imbwa ariko nusaze mu bwonko akubwira ko uri imbwa nta n'ikintu ushoboye nta n'ikintu wamara mu buzima ariko nono akunda kukugeranya n'abandi akakwereka iyo nzu ko ari ikiruri murimo noneho ari ikibuti nk'ikimbwa arakubwira yuko rwose konti yawe iriho ubusa rwose nta bugabo bwa mbese atangira kukwataka akubwira amagambo kugira ngo urakare noneho ugire induru aguteze ubuyobozi cyangwa se mu kimwe abone impamvu imusohora mu rugo kuko wamugizeho amahane ikintu cyanyuma rero noneho na mwene wanyu akitaho ababyeyi bawe barwara batarwara ntibimureba barya batarya ntibimureba abavandimwe bawe bakwiga batakwiga ntibimureba abakeneye ubufasha babukenera batabukenera ntibimureba aba kure n'aba hafi nta kintu kimureba nta nshuti zawe zikimureba mbese muri make ntabwo akibona mu muryango wawe niyo mpamvu nta kintu na kimwe wamubaza ku bijyanye n'umuryango wawe ahubwo icyo atangira kureba ki ni ubwe n'abana niba bafite cyangwa se n'umuryango w'iwabo iby'iwanyu ntabwo bikimureba ntuzamubwire ngo mujyane mu bukwe aze ntuzamubwire ngo mujyane mu minsi mikuru y'abantu bo mu muryango wanyu aze mbese muri make nta kintu uba ugomba kongera kumubaza rero nshuti mukundwa aho nkurikiye niwibona bino bimenyetso cyangwa kimwe muri ibi bimenyetso urimo kukibona mu rugo menya ngo karabaye umugore wawe nta rukundo akigufiteho namba amaranga mutima ye yarakomeretse akeneye yuko ugira gute umufasha kugira ngo asubire muri mudu yongera kubahe nk'umutware we nibitabaye ibyo ngibyo uzamushotora uzamurushye ahita zingutwe yigendere kandi bw'icyo gihe nta gusubira inyuma yagiye bimeze gutyo rero kwirinda biruta kwivuza muramenye ni byiza yuko umudamu wiga kutakomeretsa umudamu umudamu arakomereka gahoro gahoro ariko iyo bitinze biba bibi kubera yuko we agenda ashyira mu ngunguru iyo yuzuye rero iraturika kandi rero buri ngunguru isandaye biragoye yuko rwose ubasha kuyisubiza uko byari bimeze rero kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yacyaye muri comments niba umushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe ibyiciro kubana namwe kumwe na Edo Hotel w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.